ibintu birababaje. Ibintu biteye agahinda, bagiye gukoresha umubiri babavanamo babakuramo ibice by'umubiri. Tugiye kurebera hamwe, reka mbaze nzane uyu muntu. Emi. Amazina yabo ndayashyira hanze. Ei, baba kuyemye impyiko. Harahiye. Yeah, on the outside. Ah, turaza kuvugana, ndashaka amakuru. Hey. Yabakobwa bakuyemye impyiko. Wayamenye? Abantu bagiye Nigeria, abakobwa bakuyemye impyiko Nigeria. Bagiye. Impyiko. Impyiko wapi na gombizi byo? Ndaje nk'urutonde. No, taha tuvugane. Okay, nari tu. Fresh deka. Okay. Kati ntabwo afite amakuru. Anyway, twakomeje. So, hagataho gahunda iteye itya rero. Murabizi ko muri iyi minsi hashize igihe hari inkundura ikabije y'abakobwa bajya gukoresha imibiri bakabasenya bakongera bakabubaka. Urugero nka Yoro de Queen cyagikorano cy'abadekati umwe mwari badekati bagiye bagakora bakubaka. Murabazi, urumva? Bakoze investment. My brother Dizzo, what's up? Ntiwumirwe. Buriya bakoze investment. Niko kuri Yoro de Queen baragiye bamushyiramo amafaranga. My friend Dekati aravuga ati turashyiramo amafaranga. Dekati we ku bantu batabizi, aba batipe bafite ukuntu bajya gukora investment bagakoresha abakobwa bakabagira uko babashaka, ubundi bakajya ku isoko. So gahunda iteye itya. Amakuru ari kutugeraho ni uko hari abakobwa birababaje, biteye agahinda. Ibi byamenyekanye nyuma y'uko hari umukobwa ukomoka mu gihugu cyo muri Kenya wagiye muri Nigeria, bagiye kumukorera amabere. My friend, uyu mukobwa bamwita Suzana, irindi zina ndaza kurihisha. Uyu mubebi avuyeyo nyuma y'amezi ane yonyine yari muri koma, kuko baje gusanga amabere yarashinze nk'ay'umwana w'imyaka 18 atunaritse ameze neza. Ingingo bari bazikoze yari ameze bien. Ntabwo abantu muri gusaba ijambo, umuntu uri bunsaba ijambo ndamumanura cyangwa ndamusohora. Muri cyo kunsaba ijambo, murashaka kuza kuvuga iki ko mukunda guhurura? So Suzana araremba. Suzana Laremba agiye kureba, bagiye kumupima kwa muganga, basanga afite ikibazo cy'impyiko. Bati guess what, basanga afite impyiko imwe nayo y'inkorano apana ye indi bamushyizemo. Urumva baganga gupima babonye ko izari zirimo baziranduyemo bamushyiramo indi. My friend, byabaye ngombwa ko babaza ni hehe yagiye gukora, bamubaza ahantu yagiye gukora operation. Avuga ko atararwaraho, avuga ko atarakora operation, ariko operation yakoze ni sajari y'amabere yonyine. Allahu akbar, sajari y'amabere. Umva, baramubwira ati impyiko zawe warazidonetinze, warazitanze. Arababwira ati reka da, impyiko nzihande, byanyuze mu zihe nzira. So Suzana ubu turi kuvugana, ntabwo byakundaga, byari byamaze kuba too much. Suzana ubu tuvugana ari muri koma, ntabwo bishoboka kugira ngo banamuhindurire kuko it was too late. Hahise hasohoka itangazo rero mu ba Slay Queen, ku muntu wese wagiye kwikoresha ikibuno, wagiye kwikoresha amabere, ni ukumekinga shuwa ko impyiko arazifite. Muri kunyumva? Ubu turi kuvugana ku makuru akiri ibanga, ariko muri buze kumenya abakobwa batatu b'abanyarwanda bafite impyiko zitari izabo. Muri kwibaza ngo abo ni bandi? Babikoze mu ibanga, bahinduza ikibuno, bahinduza amabere,
bahinduza ni babahindurira n'impyiko my friend. Kamamagari umwe mu bakobwa bagiye guhinduza cyangwa bagiye gukoresha imibiri muri Nigeria. Ikibazo kumuhamagara mfite ubwoba ko ndamukura umutima kuko nzi ko nawe afite ubwoba. Allahu akbar. Birababaje. Biteye n'agahinda. Hano. Mukobwa wari ufite gahunda yo kujya gukoresha ikibuno. Wari ufite gahunda yo kujya gukoresha amabere. Uzishyura ngo babigukorere ariko n'impyiko bazazi kuvaniramo. That's the reality, niko kuri. Suzana mukanya ndaje bakubitira ifoto ye. Mu murebe nubundi ndabona umuntu wabimpaye ambye ko bari batinye kushya kuri social media ariko mu rwego rwo gutanga warning n'impuruza bagomba kubishyira hanze kugira ngo abantu babimenye. Ya undi muntu uri ufite ubwoba bukabije ni umuntu bita bavuga ko bamutwaye impyiko ariko bitaragaragaza n'umuntu w'icyamamare wo muri Tanzania. Mutekereza ko yabarinde ho murakubitwa n'inkuba mukanye ndaje mubabwire. Aha mwikumirwa bibabwire ibi bintu yabiza kuba bitakiza icyaha mukanye naza kubahisha mu byo bitagiza icyaha abagombwa mfite amazina yabo bivugwa ko nabo impyiko zabo babahinduriye babanyarwanda mfite amazina yabo. Umwe nari mbizi ko arimo, nari mbizi ko we ntabwo yigeze abihisha ko yagiye gukoresha ikibuno, ariko abandi babiri. Abandi babiri. Wo natungwe nuko bagiye gukoresha ikibuno cyabo muri Nigeria. Numiwe. Nakubiswe n'inkuba. Ubu turi kuvugana umwe peruka ngo yaragiye Faisal barabikonfirminga ariko mwibanga rikabije ariko murabizi ko bazi umva umudoma abantu bagira gutyo kajya gusanga amafaranga amakuru bayaguhaye mukanya turava amakuru nibona ntacyo bitwaye urabizi njye banza kubaza kugira ngo ntakore ibigize icyaha nkoresha social media my friend ariko uko byagenda kose mu rwego rwo gutanga warning amafoto cyangwa amakuru y'aba bakobwa nituza kubihabwa uburenganzira turayatangaza kugira ngo wiseka manager wiseka my friend turaza kuyatangaza kugira ngo batangiye warning kubandi ku bantu bashobora gufata inzira bakajya muri Nigeria. Mbibutse ko ikigali ubu turi kuvugana umwe mu baganga baba Nigeria bakora ibibuno by'abakobwa cyangwa bakorera sajari abantu aherutse ikigali mu byumweru bitatu bishize yari yaje gufungura clinic yo gukorera abakobwa sajari cyangwa yo gukora yo gukora nyine gukora amabere gukora ibibuno yari yaje gufungura clinic ikigali bitewe n'abakiriya b'abanyarwanda kazi yagiraga. Allahu akbar. Ababishaka ndaza kubaha account ye fite nimero ye uwo mugabo fite account ikintu kibabaje kurusha ibindi uyu mugabo akora iyo amaze kubatera ikinya kugira ngo abashyiremo what okay mbere yuko babatera nani babatangira kubakorera surgery ubundi muri agreement ku bitaro biri official cyangwa ku bitaro bizima bikwiye byujuje ubuziranenge muri agreement nuko ntabwo hagomba kuba umuganga umwe mu cyumba no bagomba kuba bari more than 5 muri uru kugira ngo kuko kandi kamera ikaba iriho kuva igikorwa gitangiye kugera kirangiye yarangiza iyo video ikaza guhabwa umukobwa bari kubaga ni mu rwego rwo kugira ngo uwo mukobwa abe ari secure tugereze kubyumvikana. Ntabwo bitaro byose ushobora kubikora kuko muri agreement remember ni muri room bakoreramo surgery. Ntabwo umukobwa yarimo kuvuga ngo ntiyemerewe kubagwa n'umuganga umwe
wibuka uyu muntu nta kibazo afite ni muzima ntabwo arwaye icyo bashaka ni ukumugenda bakamukorera sajari ariko bamutera ikinya asinzira kugeza batangiye kumukorera sajari kugera arangije bivuze ngo ari nk'umuganga umwe ashobora no kumusambanya sinjya muri kubyumva so muri agreement ntabwo yemere kuba abantu bari more than 5 kandi arimo igitsina gore kandi condition yindi kamera zigomba kubaho kurinda kuva batangiye igikorwa kurinda kirangiye kamera ntabwo zigomba kuvaho sinatu kubyumvikana iyo barangije kubakorera sajari iriya video ihabwa umukobwa are we together nta edit yabawemo nta kintu cyabayemo mu rwego rw'intuza ubwo niko amategeko avuga niko agreement ivuga kuko bari mu boko ataraye so izi video barazi fakings ku bakobwa bamwe bazifite ku makuru mfite okay message ndi kuyibona aha kuba bari kuza none aha ubu turi kuvugana uwo bita Suzana w'umunyakenya ari muri koma impyiko baraziranduye barazihanduye kandi we ntarwo yaragiye gukoresha ikibuno yaragiye gukoresha amabere yonyine impyiko bazihanduramo nyuma y'amezi ane umwana araremba agiye kwa muganga asanga abanyayigera bamwe iby'impyiko ze barazitwaye Suzana ari muri koma abanyarwanda kazi dufite batatu amakuru mfite ntari na confirming ijana ku ijana ko ariko bimeze nabo bamaze kubahanduramo impyiko bari bagiye gukoresha y'ikibuno so musa abantu n'abantu baje nona niko gahunda imeze tukomeza rero here's the thing ibintu biraza kuba muraza gutungurwa iyi ni impuruza this is emergency so nukuvuga ngo ibitaro bya hariya bitewe urumva ibyo ni ibitaro biri serious kamera ubundi bayishyira hariya ariko hari ibindi ibyo nibuze kwita nka mukubita umwice aho bari abakobwa we agenda nuko bakamukorera yego bari abo bantu ariko ntabwo kamera cyangwa video zabo bazibaha ubundi agreement y'ibitaro biri serie kamera ibiri hari umukobwa yamara kuva muri koma ndabyita koma cyangwa amaze kuva mu kinya akangutse bakamuha video ya operation bamukoreye uko yagenze abantu batazi yo account naza kubereka amafoto ukuntu bigenda uriya muntu abari empty abari naked my friend abari naked uretse gato ayayaya link ndayibuze ndaje ndebe link abari naked ku buryo ikintu bakora bafata akantu kagapampa kagaspradara niko bashira ku gapipi ngiyewe kuko mfite ntuza website yabo ndabireba hanyuma ikindi kintu nindi kosa bakora ritanemewe bafata ama video uramwe ko akimara kujya mu kinya bamufata video na telefone bagafata video bataramubaga bakongera kumufata video barangije kumubaga noneho bagafata ayo mafoto nayo ma video bakayashyira kuri website ariko bitemewe bitari no muri agreement mu rwego rwo kugira ngo bakore marketing yabo buri mukobwa wese nokuvuga ngo ubwambure bwe buri hari hanze bafite Instagram bafite buri kimwe biri hariya ariko cyo nabakundiye bakata umutwe bagashyiraho igice cyo hasi bagashyira igice cyawe cyo hasi keretse umuntu ukuzi ni ushobora kukumenya ariko iyo ugiye iyo uri ninja cyangwa uzi kwirukanka amakuru yose urayabona so tukiraho ngaho rero bo tuje gusanga bamaze kuba ibisambo bikabije biba impyiko z'abantu tugaruke kuri ibi bitaro by'uyu mugabo cyangwa iyi clinic y'uyu mugabo ushaka kuza kuyikora mu Rwanda eske nawe ari muri iyi kese nawe yibye impyiko z'abakobwa bamugannye kugira ngo abakorere ikibuno cyangwa amabere Allahu akbar mukanya natanga ijambo abantu muri kunsabije mu mwihanganye ndabizi mufite ibibazo mushaka kubaza we mwihanganye ndabahe ijambo mukanya mumaze mwumve story kwimeze dufite umutanzania kazi w'icyamamare ubu nawe turi kuvugana byamaze kuba confirmed ndabakubitira ni nsanga byemewe n'itegeko bidashobora kunteza ikibazo amafoto yabo ndabakubitira hanze nawe utuvugana impyiko ye mu banyarwanda kazi dufite babiri ndi shwadiru batatu bo byamaze confirminga ko nabo bafite ikibazo cy'impyiko ariko ntabwo bara confirminga niyo mpamvu uri kureba ndi kwirukanka ariko amakuru amaze kujya hanze impyiko zabo ya ni mukanya mwihangane
kwihangana umuntu bashaka makuru so hagataho ngaho rero Jesus hagataho ngaho ni ukuvuga ngo amakuru yaba bana babakobwa mwibuke ko ibitaro bitagira assurance ni magendo ni magendo ni ibintu bitemewe na leta abafite license yo kubaga ikibuno n'amabere ni baki abafitiye license baremera bagafata zira video bakazihereza nyirazo ariko batazifite nibo benshi Okay, impiko nazanditse nabi. Aha. Muze kwihangana. Azironga mwumvisha ibyo ndi kuvuga ibyo. Ibyo ndi kuvuga azironga muri ko byumva muze kwihangana n'icyo kinyarwanda. Turashize. Okay. Yampaye ndapfuye. Nyandikira yo makuru nda. Ndapfuye yampe yanyandikire. So mukanze tujye gutanga ijambo rero muze mutangire. Jesus Christ. Ikibazo kimaze iminsi kizwi. Ikibazo kimaze iminsi kizwi ngo mwarabiduhishe. Jesus. Okay. Ndapfuye so mukanya ngayo nguko bimeze ndi kwandikira umuntu kugira ngo numve niba bidafite ibanga mpite batamo amafoto n'amazina y'abakobwa kuko turi kuvugana ndayafite nyabatemo mwirebere bibisomo kuri mwebwe mube uko imana yabaremye tuzabukunda uko my friend tuzabakunda uko kugenda bakagukorera housing y'inyuma impyiko bakazihanduramo bakazitwara ugasigararaho ngaho ukabaho ukishura kugira ngo bakwice biratangaje kandi ugakobwa karabivuze reka mbereke video uyu mukobwa yarabivuze ku munsi wa mbere sinabyumva umuntu arampamagara arabimbwira namubwira no I need more information arambwira ampa link y'ibitaro Nairobi mboni inkuru ya Suzana numva umusatsi umvuyeho urumva kumbe kandi ugakobwa gukuba kaba Nairobi reka mbereke aka video mwara kabonye naga postinze kamaze kugira 2023 muce kinyo kuri dashboard iyi nyirabutisiga ibivuganye ntabwo ningeze mbi attention kugeza igihe navuganye n'umuntu arambwira ati that is real n'ukuri abakobwa impyiko bari kuzihanduramo barazimaze umukobwa aragenda bakamutera ikinya mbere yuko bamukorera operation yo kumubaga amabere cyangwa ikibuno bakamaze bamuhanduramo impyiko bakamushyiriramo izimbwa cyangwa bagashyiramo izirwaye izindi ziraho ngaho za fake akagenda akabyimba ukwezi kumwe amezi abiri bakamusabanyiza kuri impyiko zipfuye nyuma y'amezi atandatu umwana ajya muri koma dufite babiri mu Rwanda barembye ntago bararemba cyane ariko bafite ikibazo mukanya ndabatamo amafoto uba umwe we yararabigaragaje ko yagiye gukoresha ikibuno ntacyo bimutwaye babiri babikoze mu ibanga nta nubwo bari bazi ko bagiye gukoresha ikibuno Nigeria my friend ibyo mukora mu ibanga tuyatubibona ku mugaragaro ndakambura se Ewe gawe. Oh. So, aya masaha rero twaganira. Muze kuza ibindi mubaza anatana ntari nagira ngo mbatema amafoto ariko ndayabatamo nubundi none ko nta kosa nakoze ko atari ngiye wabizanye ngiye ko icyonzi cyo ko icyo nababwiye ko ari ukubaha makuru. Ikintu bita makuru nzajya nyabaha kandi amakuru yo mwibanga. Amakuru yibanga. So ni ukuvuga ngo ndaje mukanya mbajugunye mi foto nubundi na myaka ijana umunyakenya Suzana my friend ari muri koma bakobwa nimwirinde mwirinde kamamagara uyu mukobwa ariko we ndaza kumutinga kuko
urumva numwe mu bakobwa bagiyeyo numwe mu bakobwa bagiye gukoresha ikibuno muri Nigeria Shadibu aya makuru Shadibu arayazi babazi sendebe Shadibu asayambe sibwo mbuze nimero yo muri kazi so mhm wanyitabye wanyitabye wa mukobwa we ubu wasanga nawe wamaze kumenya ko impyi kufite atazitari izawe ndabahamagara murambwiza ukuri ndabahamagara mugomba kumbwira abantu bakamenya ukuri si nyankagata yakwitabye okay ntampamvu yo kumugora kandebe undi ninde ko uyu musenzi nimero ye nandi so gute kweri Okay, reka bari mu nimero. Nimero. Mhm. Undi ninde, what is second? Nkashaka nimero ye hano. Okay. Oye ndamufite se kanze muhamagare. Mikoro muri kuyumva mu mpevure. Abakobwa bahabutse abakobwa batinye mbere yuko abakobwa bari gutinya kwitaba bose abakobwa nzi bose bakoresheje ikibuno batinye kunyitaba amakuru yabagezeho abakobwa bose bakoresheje ikibuno bafite ubwoba niba hari umukobwa uzi wakoresheje ikibuno muri Nigeria muhamagare wumve ku bakobwa bose bakoresheje ikibuno my friend uramuterere uramuhamagara reka da urumva kandi bari mu bantu bampamagara makuru ariko ndabahamagara nibanyitaba reka mbasabe wowe ufite gahunda
yo kujya gukoresha umubiri gukoresha surgery my friend genda uyikore baraguhanduramo impyiko uravayo ufite izitari zawe iyo niyo reality umuntu ushaka makuru ndaguha ifoto muri private ndazifite muri back channel ndakwereza ifoto ya Suzanne murebe urebe ukuntu ameze nk'agasimbu uyu munsi impyiko ze barazitwaye uyu nguyu aka video kari hano hejuru uyu mukobwa we uyu nguyu yaranyandikiye hari na kitwa Isimbi Honorine kavuze ko kakoresheje amabere komenya nako kari kurutondera reka ibigambo reka igihuha reka igihuha mwemeretse gukoresha igihuha kuko ni ukuvuga ngo amazina mfite n'iryo zina mpaye ntabwo Isimbi Honorine arimo mu bantu bibye impyiko ntabwo Isimbi Honorine arimo my friend urumva kuko Isimbi we ni umukomisiyoneri ahubwo atanga abakobwa ahubwo mu banyarwanda kazi bakuyemo impyiko Isimbi agomba kuba umukomisiyoneri watanga isoko ry'aho bajya gukoreshereza ikibuno Isimbi ashobora kwisanga mu bantu bagomba gukurikiranwa nk'umuntu we watanze isoko ry'amagendo umuntu akajya gukoresha ikibuno bakamwiba impyiko ibintu birababaje ku rundi ruhande ariko nyine birababaje ariko ntagaruriro impyiko zaragiye my friend ntabwo zenda kugaruka biratangaje birababaje ubu bwiza mutahawe n'Imana muri gushaka kwiha ntabwo byabahira ndabarahiye ntabwo byabahira ibaze gutanga amafaranga kugira ngo bagukorere umubiri neza bakakwambura ubugingo impyiko bakazivanamo ariko abantu muri kunyandikira mubaza ko Honorine ntabwo nshobora guhita mvuga amazina nonaha ariko niba ufite amatsiko muri DM naya gukaraga n'ubundi nta myaka ijana n'ubundi sinjye waboherejeyo niba wumva ufite amatsiko cyane unyandikire muri DM ndagukaraga amafoto n'amazina y'abamaze kwamburwa impyiko mwese mbabwire ngo iki yo gahunda ni uko imeze so tukiri aho abapapa bagiye ndi kubabura kandi nifuza kugira ngo bampa amakuru hari ukuntu iyo bakwihereye amakuru bikorohera bikamfasha ariko abatipe batinye kubivuga kuko uhita ushyira ubuzima bw'umuntu hanze my friend utari ibitaro biri mu bintu bishobora kuvamo icyaha so abandi mukeneye andi makuru uraza kujyarikira muri DM gukaranye ariko kubivugira cyangwa gushyira amafoto yabo hano hejuru cyangwa amazina yabo bigize icyaha kuko ntabwo umuntu abyemerewe urumva ntabwo byemewe nabangiye gukora icyaha ariko niba ufite amatsiko wowe uze kunkaraga ka message ndayaguha nawe n'ubitangaza bazakwesure wenyine ariko uramutse uyashyize hanze nonaha bigize icyaha my friend ariko birarangira nyashyize hanze ndi bushake ikinyamakuru gishobora guhubuka kikampama kigahita kivuga amazina kuko ndabizi ko bayafite yabanze kunyita babasenzi okay so ngayo nguko niko bimeze ntabwo nakora ikosa ntabwo nababwiye ko ntazakora ikintu kigize icyaha kuri imyenda kuko ushobora kwibeshya ukaririmba urwo ubonye so gahunda ni uko imeze ndi gushaka umunyamakuru ushobora guhuruduka akabivuga niba ndi kwahamagara abanzi kunyitaba ndi gushaka umunyamakuru ushobora kumubwira ati n'uyu amazina naya mukabimenya bidatutse mu kanwa kanjye noneho byanzaba icyaha akaba ari bubibazwa Simbi bazwe ntabwo nakora ibigize icyaha ntabwo navuga ku karubanda amazina y'umuntu ko bamuranduyemo impyiko kandi ashobora kwemera agapfira mu ibanga abantu baba badashaka ibi ni ibintu bitangazwa na muganga ibintu bitashyizwe hanze na muganga rero ngiye kubishyira hanze ariko se uretse gato ahubwo se barebye ko imitima yo atari plastique ko nayo bajya bayitwara kandi barebe n'ubwonko wasanga nabwo barabutwaye mureka akavuyo mani ibaze umutima bakuyemo yabaho koko ni danje so ibingibi mube mubyihoreye byo I mean mwe muretse ibingibi mureke kubigira ibintu bisekeje nta gisekeje kirimo ndabizi muraza kwifata nk'igihuha nta nubwo muza kubikuramo isomo wasanga murumuna wawe umuvandimwe wawe n'abana mukiri bato wasanga mama wawe afite gahunda yo kujya ku Nigeria kugira ngo amukorere ikibuno my friend but let me tell you ingaruka nuko azaza akabarira igihe gito imitima bari impyiko bari kuziranduramo Suzanne muri Kenya ubu turi kuvugana ari muri koma abanyarwanda impamvu uri kuvuga Suzanne nuko yagiye mu binyamakuru bya Kenya muraza kubikuramo ariko abanyarwanda natinye kubavuga mfite batatu ku rutonde
natinye kuvuga amazina yawo bitamviramo icyaha ndabazi urumva urumva ntabwo natinyuka kuvuga amazina yabo hano ariko ndi koshya koshya ndi gushaka abanyamakuru ano nzi babizi bari ko ngakunyitaba kandi ndashaka kugira ngo bibiva mu kanwa kabo ntibimve mu kanwa urumva bive mu kanwa kabo bo bafite na license z'ubunyamakuru niba bazabakurura bazavuge ko arafite uburenganzira bwo gutangaza bazavuge na source babikuyemo ngiye we source nabikuyemo ntabwo nabibonye mu buryo bwemewe abaganga babimbwiye bakoze umunwa batanze amazimwe ntabwo nabavamo rero sinshobora gukora iryo kosa urumva ngayo nguko so ni ntawe umunyamakuru ushobora kuza akavuga amazina aka breaking news ngiye wa makuru nabahaye naya ngaya ntabwo ndi wa makuru arenze nabahaye my friend namwe nk'abantu nuko mugomba kumenya ko breaking news nuko imeze Nigeria abakobwa bagiyeyo bagiye bagiye gukoresha ikibuno n'amabere impyiko bazikuramo barazisigarana bamwe batahabire bakifata bakavuga ati yewe gawe ndabemeje kumbe impyiko ni ibipirate bavanye n'inzima so urukumva rero guys niba rufite mushiki wawe niba rufite fiance wawe niba nawe washaka kwishurira umukongo agenda bamukorera ikibuno cyangwa amukorera amabere barayakora ariko urahita umutwara mu bitaro nyuma y'amezi atandatu uraryoherwa amezi atandatu wenjoye ku kibuno cy'igikorano ku mabere atunarisa ndiye yaraguye emerwe kuri ayo yabaye imishumi emerwe kuri ako kabuno kameze nk'ako bicariye gatose wemere ubane n'umuntu muzima so ngayo nguko I'm not gonna stay here for longer no mukanya ndababwira nti inkuru niyo hanyuma babwire ngo stay safe mugumane utubuno twanyu duto mugumane amabere yanyu yaguye impyiko zigume ari nzima next time nzaba kupita inkuru n'amazina ariko ndaza kuipostinga amazina ndayabaha amafoto ndayabaha ariko ninsanga bitagize icyaha ndabakubita amazina y'abakobwa bagiye gukoresha ikibuno bakabiba impyiko muri Nigeria hanyuma indi nkuru iribuze ni uyu mugabo waje gukora clinique i Kigali icyo gukorera sajari abakobwa murimo kunyumva se cyangwa ntabwo muri kubyumva neza turaza kuvuga kuri clinique y'aba bakobwa nako uyu mu Nigeria waje gufungura clinique yo gukora sajari y'amabere n'ikibuno i Kigali eske nawe yaba ari ku rutonde rw'abantu bibye impyiko ntabwo ntekereza ko yaba arimo aramutse arimo twahita tumufata akamanza akagarura impyiko z'aba bakobwa batatu maze kubabwira ibaze kujya gukoresha ikibuno bakakwiba impyiko my friend warangiza ukajya mu bitaro by'iteka ryose ntabwo impyiko ziyazikira ninde muntu waguha impyiko zizaba waragiye kuzitanga kugira ngo akore ikibuno ntabwo bikunda so ngayo nguko gahunda ni uko imeze reka dutegereze ikiza gukurikira ndabakaraga information ariko abashaka kumenya website yabo bakobwa amafoto yabo yose ariho uze kunyandikira ngo kubite link ugende wirebere barakwereka amafoto umukobwa bataramubaga bagakwereka amafoto umukobwa amaze kumukora amaze kubyimba kumbe yabaga ameze gutya ateye neza impyiko amaze kuziranduramo birababaje mwitonde be safe be careful